uzi ko abantu bavuye aho Imana yabashyize kandi bakomeje kugira gute, bakomeje kuyihasengera. Ibaze ko kuva ahantu Imana yaguteretse ukajya guhagarara ahandi kandi ugakomeza kuhasengera. Reke mbabwire, mu myaka maze muri iri vugabutumwa, mu bana banjye 5, mu by'urugo rwanjye, mu by'ubuzima bwanjye, hari ahantu yambwiye ngo nguhagaritse aha. Aho yambwiye simpakubwiye kuri kamera, ariko ngewe aho yambwiye nge ndahazi. Ndamutse nanahavuye ndabizi, ariko nibeshye nkahava, ntago nakongera ngo Mana mpaye inzu. Ubwo nyine uba wagiye kwidudurizwa nka mugani wa mukecuru, uba wagiye kwiyerangira, kuko irakure kukiyeranje, kandi kwiyeranja kwacu ni ukwa mu gitondo nimugoroba bikanga. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amahoro y'Imana nabe muri mwebwe mwese mukurikiranye mama Charlene official. Imana y'amahoro ibishimire kandi ibahe umugisha. Turabashimiye mwebwe mukomeje gukora share, mukomeje gukora subscribe, mwebwe mukomeje kutwandikira, kuduha inama n'ibitekerezo ndetse no kudutera courage mu buryo butandukanye. Imana ibahe umugisha, turabazirikana rero kandi tubafite ku mutima. Turashimira Imana rero yaciye inzira kugira ngo dukomeze kuganira amagambo y'Imana. Nagira ngo rero mbasabe kandi mbinginge ngo ibintu byose muzajya mwumva mujye mubiha agaciro kandi mukore icyo ijambo ritegeka, kuko nta na rimwe Imana iteze kuva mu ijuru ngo izibabwirize. Izatuma intumwa kandi itume n'abahanuzi, kuko n'Imana ivugira mu bantu kandi igakorera mu bantu. Kandi nimumara kwizera iby'Imana ivuga mukagendera mu murongo ibategetse, muzabona ishya ndetse n'ihirwe. Rero mukomeze kugubwa neza kandi mukomeze no kuryoherwa n'ijambo ry'Imana aho muri hafi ndetse na kure. Mureke turebe mu gitabo cy'imigani, turebe mu migani ibice byaho 3 umurongo waho wa mbere. Imigani ibice 3 umurongo wa mbere. Mwana wanjye ntukibagirwe ibyigisho byanjye, ahubwo umutima wawe ukomeze amategeko yanjye, kuko bizakungurira imyaka myinshi y'ubugingo bwawe. Mwana wanjye ntukibagirwe ibyigisho byanjye, kandi amategeko yanjye ujye uyakomeza, kuko bizakungura imyaka myinshi y'ubugingo bwawe, ukazarama ndetse ukagira n'amahoro. Mureke nongere ndisubiremo. Mwana wanjye ntukibagirwe ibyigisho byanjye, ahubwo umutima wawe ukomeze amategeko yanjye, kuko bizakungurira imyaka myinshi y'ubugingo bwawe, ukarama ndetse ukagira n'amahoro. Yego, nashakaga nifite intego y'ijambo nshaka kubabwira ngo kutibagirwa. Mwana wanjye ntukibagirwe ibyigisho byanjye. Hanyuma se ibyigisho by'Imana wibwira ngo biri hehe? Ibyigisho byanjye ni inama, ni ijambo, ni impuguro bitandukanye yagiye iha abakozi b'Imana b'ibyiciro bitandukanye, abo wemera n'abo utemera, abo ukunda n'abo ukunda, abo ushaka n'abo udashaka. Imana yaratetse kandi iratekera nadutekerera, hanyuma iduha ibintu byo kugeza ku bana bayo. Ngo mwana wanjye umva kandi emera ibyigisho byanjye, ntuzabyibagirwe. Kandi ngo nutabyibagirwa ngo imyaka yawe yo kubaho iziyongera, kandi ngo nutabyibagirwa ngo uzagubwa neza ngo ndetse ugire n'amahoro. Imana nitugirire neza. Ndashaka tuganire kuri iri jambo. Ntabwo dukwiye kwibagirwa inama z'Imana ndetse n'impuguro Imana itugeza uko bwije n'uko bukeye. Ubundi buri wese iyo agiye gukizwa cyangwa iyo amaze gukizwa, Imana imuha umurongo. Umuntu Imana idaha umurongo ni umuntu waje mu gakiza afite ibimugenza, ariko umuntu Imana yihamagariye ku giti cyayo, ikamuhamagara ikamubwira iti nkorera unyure muri iyi nzira. Imana yamaze kubirangiza. Buri wese Imana ifite umurongo yamuhaye ngenderwaho, kuko ubu nanjye ubwanjye mfite umurongo Imana yampaye, mfite umurongo ngenderwaho Imana yampaye kuva nakizwa. Kandi buri wese Imana ifite aho yamuteretse, ifite aho yamuhagaritse, ifite ibyo yamuhaye kuvuga, ifite ibyo yamuhaye gukora, ifite umurimo yamushinze, ifite itorero yamushyizemo.
niyo mpamvu ngo ntago ukwiriye kwibagirwa ibyigisho Imana yaguhaye. Ifite ibyo yakwihereye ku giti cyawe muri babiri, ifite ibyo yanyujije mu bahanuzi, ifite ibyo yanyujije mu bavugabutumwa batandukanye, na n'iyi saha iracyakubwira. Yakwigishije kwitondera amategeko yayo, yakwigishije ukuntu ukwiye kubana nayo. Imana buri wese yahamagaye yamuhaye umurongo ngenderwaho. Izo kondisiyo Imana yaguhaye narinje kukubwira ngo niyo mbehe yawe yo kuriraho. Izo kondisiyo Imana yaguhaye nirwo rukingo rugukingira indwara z'ibyorezo. Kondisiyo Imana yaguhaye niwo murongo ngenderwaho w'iterambere ukeneye. Kondisiyo Imana yaguhaye nagira ngo nkubwire ngo nibwo burinzi buzakurinda akaga n'amakuba. Ahantu Imana yaguteretse niho izakurindira. Nimba uzi yuko wavuye mu byigisho by'Imana, menya ngo wivanye ku birayi, wivanye mu myaka yo kurama, wivanye mu iterambere, wivanye mu mugisha, wivanye mu mucyo, wivanye mu rumuri. Nje kukubwira ngo iki Imana yaguhaye ngo ubemo ni ryo shingiro ry'iterambere ryawe. Abantu benshi bakunda kurama, ariko nje kukubwira ngo nta biryo ushobora kurya muri iyi si byagutera kurama. Nta bihari, isi ntibigufitiye. Kubera ko uzagushuka azakubwira ko isi gufitiye ibiryo uzarya ukarama. Hari abafite ubushobozi bwo kubigura ariko duhamba buri munsi. Kandi urupfu uhereye hejuru mu muntu wese uzi ngo akomeye kurusha abandi, kugeza ku muntu woroshye kurusha abandi, bose barapfa. Ukijijwe kurusha abandi n'umunyabyaha uruta abandi, bose barapfa. Nta biryo isi gufitiye uzarya ngo urame, ahubwo kumvira Imana no kwemera ibyigisho byayo, ukagendera mu mategeko igutegetse, ngo nibyo bizatuma urama. Niko twasomye ijambo risobanutse, ijambo rya nyiri ijambo, ijambo ryujuje ubuziranenge, nibwo tuzarama. Nta siporo zihari wakora kugira ngo urame. Ibyo dukora byose ni ukugira ngo dusunike iminsi. Nta maritiro y'amazi ahari wanywa kugira ngo utazapfa vuba. Byose nibyo twifashisha kugira ngo tutazapfa. Ibirinda indwara, ibyongera amaraso n'ibitera imbaraga, ni ibintu twifashisha kugira ngo imyaka yiyongere. Ko kurama byo nta muntu ku isi udufitiye ikintu cyadutera kurama, ahubwo ibintu twikorera ubwacu nibyo bigabanya imyaka yacu yo kubaho. Twikorera ibisasu bitugabanyiriza imyaka, twikorera ibyo kurya bitugabanyiriza imyaka, twikorera ubuzima butugabanyiriza imyaka, twikoreye guhangayika umva ibintu twifitiye tunikorera ni ibitugabanyiriza imyaka. Ariko Imana yavuze ngo emera ibyigisho byanjye, ngo umubiri wawe uzaba mutaraga, ngo ndetse nunagenda ntacyo uzikanga. Ijambo rya nyiri ijambo ryavuze ngo kandi ngo ni nabwo imyaka yawe yo kubaho iziyongera, ndetse iri jambo ryanavuze ngo kandi uzagira amahoro. Ubwo nagira ngo subize na babandi bibaza aho dukura amahoro ngo kandi babona ntayo dufite. Ntabwo amahoro yacu apfundikiye mu bantu runaka, nta nubwo amahoro yacu afungiranye ahantu runaka. Amahoro yacu si toki iturutse ku Mana yaremye isi n'ijuru. Burya ni nayo mpamvu iyo ubona ugiye kuyaburira yaguha, kuko byose niho bituruka. Narinje kukubwira ngo niwumvire iki? Niwumvire Imana, kandi imyaka yawe yo kubaho izagira gute? Iziyongera. Ngo kubika iby'Imana yavuze, kubika ijambo ry'Imana, kandi wanaribika ukabishyira mu bikorwa, ngo umubiri uzaba mutaraga, imyaka yawe iziyongera, ngo ndetse ubone amahoro. Abantu benshi bakora ibintu byinshi bituma barama, abantu benshi bagakora ibintu byinshi uyu mubiri we. Noneho iyo ugiye kuri aya macano atandukanye, ye baba data we, ngo ujye wisiga amavuta ngo ntuzasaza. Kandi n'abayakora n'abayisiga ni mwebwe ba mbere muzasaza. Urebe ukuntu umuti wo kudasaza ubitswe n'Imana yonyine, naho gusaza ndakurahiye. Uzajya wikubitaho ikirungo, ugende wikanyaga umutwe usuke, ugende wishyiraho fureshi, ariko iminkanyari reka da. Gusaza byo ni itegeko. Nta binini bizakubuza gupfa, nta rushinge ruzatuma udapfa, nta rw'isi dufitiye.
yaba isi yari irufite, abana bacu twabatera kurama, abagore bacu ntibaducika, abagabo bacu twakemera nayo twahunitse ku makonte ayo mu Rwanda no mu mahanga twayahubuzaho tukagura imiti ituma tudapfa. Ariko ngo kurama kwacu ahantu bishingiye ngo ni ukumva ibyigisho, ni ukumva ibyigisho Imana yaduhaye. Abantu benshi baribagiwe umurongo Imana yagiye ihamagariramo, abantu barawutaye. Hari abamaze gusirimuka barabita, ngo hari n'abamaze kwisobanukirwa bo muri boda. Nge narisobanukiwe, namenye kwisobanukirwa bituma uhakana imbaraga z'Imana. Kwisobanukirwa bigukura mu birindiro Imana yagushyizemo. Kwisobanukirwa bigutera kubabaza Imana. Kwisobanukirwa bigutera gukosora Imana. Uko kwisobanukirwa ntago kwaturutse kuwiteka. Uko kwisobanukirwa nuko abadayimoni nibo bari kwanga kurya ku masezerano. Ariko twasomye ijambo bivuga ngo mwana wanjye wemera ibyigisho byanjye ngo ntuzabyibagirwe, mubiri wawe uzaba mutaraga, ngo kandi uzaba mu mahoro, ndetse uzabaho utikanga ikibi. Mbifurije kuzirikana ibyo mwigishwa. Hari ibyo wigishijwe kera, hari n'ibyo tukigishwa uyu munsi. Dawidi yaravuze ngo nabitse ijambo ryawe mu mutima kugira ngo ntazagucumuraho. Imana iduhe kuzirikana ibyo twigishijwe. Imana iyo ihamagaye umukobwa imuha umurongo agenderaho. Imana iyo ihamagaye umugabo imuha umurongo. Iyo ihamagaye umugore imuha umurongo agenderwaho. Iyo ihamagaye umucuruzi imenya ukuntu imubwira. Iyo ihamagaye umuyobozi ifite amategeko imuha. Iyo ihamagaye umuzungu ifite ukuntu imuyobora. Iyo ihamagaye umwirabura, buri wese uko Imana yamuhamagaye hari amategeko, hari ibyigisho yamuhaye. Ariko ngo ntuzabyibagirwe kandi ubigumane, kuko ibyo wigishijwe ari ryo terambere ryawe. Ariko abantu benshi bataye ibyo bigishijwe. Abantu benshi bavuye ku byo bigishijwe n'Imana, barimo kugendera ku byo bigishijwe n'isi. Abantu benshi bataye ibyo bigishijwe n'Imana, barimo kugendera ku byo bigishijwe n'abana b'abantu. Abantu benshi bajugunye ibyo bigishijwe n'Imana, barimo gufata ibyo bigishijwe na 2020. Abantu benshi bari guta ibyo bigishijwe n'Imana, ahubwo barimo gufata ibyo bigishijwe n'iterambere. Abantu bari guta ibyo bigishijwe n'Imana, barimo gufata ibyo bigishijwe n'abagabo babo. Barimo guta ibyo bigishijwe n'Imana, bagafata ibyo bigishijwe n'abagore babo. Abantu bari guta ibyo bigishijwe n'Imana, bagafata ibyo bigishijwe n'abanyabwenge b'isi. Ariko ibyo wigishijwe n'Imana, impuguro Imana yaguhaye, ijambo Imana yakubwiye, ibyigisho Imana yaguhaye, nibwo buzima, niko kubaho, niyo mibereho, niryo terambere. Nakubwiraga ngo ongera wisubiremo, ongera wisubiremo. Kandi umuntu wese iyo yataye Imana nayo iramuta. Iyo umuntu yaretse Imana nayo iramureka. Mujye mwigira ku rugendo rw'Abisiraheli. Abisiraheli bajyaga bagomera Imana, bakigomeka ku Mana, bagakora ibyo Imana yanga, bakavuga ibyo Imana yanga. Iri mu ijuru ikarakara, yamara kurakara uburakari bwayo ikabushyira mu banyamahanga, ikabaha n'intwaro, ikavuga ngo mugende mundwanyirize Abisiraheli. Abisiraheli bataka Imana ntibumve. Icyo gihe mu ntambara ikajya mu ruhande rw'ababisha babo, ikabafasha kurwanya Abisiraheli. Ariko ngo iyo bumviraga Imana, haleluya, ngo bayigarukiye bamaze kuyicira bugufi, ngo Imana yahaga intwara Abisiraheli, ngo ikajya mu ruhande rwabo ikarwanya ababisha babo. Nuko Imana ibayeho. Burya nubona Imana mubyumva kimwe, ujye umenya ngo nta na rimwe ijya yicara mu ruhande rw'ababisha bawe. Hoya ntuzayibeshyere, no mu nama bakora ntigihakandagira. Ariko nimba uzi yuko Uwiteka, ukaba uzi ko Imana mufitanye amasinde, izajya ijya kuri babandi bose bakurwanye, batize intwari, batize umurindi, batize n'ishyaka bakurwanye. Niko ikora. Ngo ntuzibagirwe ibyigisho byanjye. Kwibagirwa guteye abasore. Abantu baribagiwe. Abantu baribagiwe, bibagirwa Imana. Bibagirwa umurongo Imana yabahaye.
bibagirwa amategeko Imana yabaha. Mureke mbabwire, Mose yamennye amategeko ngo amene ibisate by'amabuye aho Imana yari yaranditse amategeko, ariko ngo inama yaje kwigira ngo nuko yasubiye ku musozi Uwiteka akamuha ibindi. Ariko ishyano ryavutse muri twebwe, twarabijanjuye tubicamo udupande, ariko umutima wo gusubira gufata ibindi ntabwo tuwufite. Niyo mpamvu abantu benshi bahindutse ibyigenge. Arakubwiye ngo amategeko ye, impuguro ze, ibyigisho yakwigishije niryo terambere ryawe, niryo kubaho kwawe. Uzi ko abantu bavuye aho Imana yabashyize kandi bakomeje kugira gute? Bakomeje kuyihasengera. Ibaze ko kuva ahantu Imana yaguteretse ukajya guhagarara ahandi kandi ugakomeza kuhasengera. Nimba uzi ubwenge, ugende wibuka aho wamenyaniye n'Imana, ugende utekereza aho mwamenyaniye. Ngewe nzi ahantu namenyaniye n'Imana. Mureke mbabwire, mu myaka maze muri iri vugabutumwa, mu bana banjye 5, mu by'urugo rwanjye, mu by'ubuzima bwanjye, hari ahantu yambwiye ngo nguhagaritse aha. Aho yambwiye simpakubwiye kuri kamera, ariko ngewe aho yambwiye nge ndahazi. Ndamutse nanahavuye ndabizi, ariko nibeshye nkahava ntago nakongera ngo Mana mpaye inzu. Ubwo nyine uba wagiye kwidudurizwa nka mugani wa mukecuru, uba wagiye kwiyerangira. Kuko irakure kukiyeranje, kandi kwiyeranja kwacu ni ukwa mu gitondo nimugoroba bikanga. Ariko Imana ntijya yiyeranje, ahubwo ijya yagura imbago zacu. Ngewe nzi aho yanshyize, we yagushyize he? Tekereza aho Imana yagushyize. Cyagiye insengero zari ziri nkeya muri iki gihugu. Ni mu bitekereze. Abari muri pansiyo babitekereza, hano bamenyaniye n'Imana. Bitekereza Imana ikuvana mu gihugu ikagushyira mu kindi, kuvana mu itorero ikakujyana mu rindi. Wibuke wa murongo, wibuke ukuntu yagutumyeho abahanuzi, wibuke za nzozi warose, wibuke kondisiyo, wibuke amategeko n'amateka, wibuke amabwiriza. Ubundi reka nkubwire, ahantu wamenyaniye n'Imana hambere burya niho. Kandi burya ijambo ryakubwirije rifite imbaraga kuruta irindi ryose wumvise. Kandi reka nkubwire, Satani ni umugome, ntashobora kunezezwa nuko uhaguma. Ntago yanezezwa nuko uhaguma, kuko kuhaguma kwawe biramubangamira. Erega nawe arabizi ko iyo turi mu murongo Imana itwemera. Harabizi ko iyo duhagaze aho Imana yadushyize atatunyeganyeza. Harabizi ko iyo duhagaze aho Imana yadushyize tugahagarara mu masezerano, tugahagarara muri kondisiyo, tugahagarara mu miburo, tugahagarara mu bibwirizwa no mu nama yaduhaye. Satani arabizi ko atadusenya, arabizi ko ataturandura, arabizi ko atatubasha, arabizi ko atadushobora. Niyo mpamvu Satani yashaka kukurimbura, abanza kugukuraho Imana yagushyize. Kuko Imana yigushyize ahantu yohereza n'abarinzi bahakurindira. Imana, haleluya, Imana yigushyize ahantu ihagushyirana n'ibiryo bizagutunga. Imana yigushyize haleluya, ahantu Imana igushyize naho burya niho ibiri. Ahantu Imana gushyize ntihagera. Ahantu Imana ishaka kuhareba ariko ntihakandagire. Ahantu Imana itagushyize burya ntihamuhari. Mana we, hari akantu keza numvise. Ujye ugendana n'Imana uri no mu muhanda, uri no muri feruje aho polisi itakureba, ntukaziviyore. Kankubwire, nugera ku cyapa cya 60 ujye umenya ngo ni 60, nugera kuri 70 n'umuvuduko ujye ugendera kuri uwo. Umva umuntu wanejeje mu buhamya bwe, ni umuntu ngo rimwe yararimo gutwara nimba ari moto, ni umukirisitu umukozi w'Imana, ngo hanyuma ageze kuri feruje araziviyora, ngo polisi ntireba, ngo araziviyora, ngo ageze imbere ngo yumva ijwi ry'Imana rimubwira ngo sinzongera kugendana nawe, ntago nzongera kugendana nawe. Abaza Imana ngo nkugize ne, ngo ibintu ukoze se ntiwabibonye? Erega nimureke mbabwire, umuntu wica amategeko y'abantu n'ay'Imana ntiwayashobora. None se polisi nimba ikubwiye ngo wiviyore icyapa, kuko nugira umuvuduko wa 60 kandi ari 40, uri buteze abandi impanuka bapfe, ugira ngo polisi ikubwiye nabi? Ikubwiye ibyubaka, hanyuma wowe urashaka kwica abantu no kubamara wica amategeko.
ntago amategeko y'abantu nutayabasha n'ay'Imana ntuzayashobora. Noneho ndavuga niyo uwo muntu yaraviyoye agira ngo polisi ntireba, ariko Imana igira ite? Irareba. N'amamvu nababwiye ngo umuntu utazafatwa na polisi nta Imana izamwifatira. Imana iturengere. Yego mwana wanjye, ibibwirizwa byose nakubwirije ubigenderemo. Nubigendera muzarama, nubigendera muzagira amahoro, imyaka yawe yo kubaho iziyongera. Imana nishimwe. Ibyigisha Imana ikwigisha, amategeko Imana igutegeka, nuyagendera muzarama, ariko nutagendera muri ayo mategeko uzakenyuka. Dufite ibintu twigishijwe n'Imana. Imana yaratwigishije, ntago twapfuye kuza. Iyo umuntu agiye gushinga kampani ntiyigisha abakozi be. Iyo leta igiye gutanga akazi se ntago barabigisha bakabahugura kugira ngo bazarusheho kunoza imikoranire yabo no kunoza akazi. Haleluya. Imana iduhamagara yaduhaye amategeko, Imana iduhamagara yaduhaye amabwiriza, Imana yaraduhamagaye itubwira uko tuzajya tuvuga, Imana yaraduhamagaye itubwira ukuntu tuzambara, Imana yaraduhamagaye itubwira ukuntu tuzasenga, Imana yaraduhamagaye itubwira ukuntu tuzayubaha, Imana yaraduhamagaye itubwira ibiyinezeza, yaraduhamagaye itubwira ibiyibabaza. Yaduhaye amategeko, nta muntu utayafite. Hanyuma wayagumyemo. Nicyo nshaka kukubaza. Kujya udubwira ukuntu wakijijwe, uracyakijijwe? Nari umugabo ntihabwa intebe, icyo wari cyo kera giheshwa agaciro n'icyo urimo. Ibitendo wakoze kera biheshwa agaciro n'ibyo uri gukora. Amasengesho wasenze kera aheshwa agaciro n'ayo urimo. Ishyaka wagiraga kera riheshwa agaciro n'iryo ufite. Ntimukirate imirimo y'ibyarangiye, nimwirate imirimo y'ibyo mufite. Kandi n'ubundi byose ni hahandi bidukora byose bizapimwa umunsi impanda izavuga. Imbaraga zindimo zizagaragara umunsi nzaba nageze ku iherezo ryanjye ryo gupfa nkapfana izo mbaraga. Nawe imbaraga zawe zizagaragara umunsi Kristo azaba ahagaze mu kirere impanda yavuze. Ntago dukwiye gucogora no kurambika. Iby'Imana yatubwiye nimuze tubyibuke. Hari abantu benshi bajyaga baduha ubuhamya bw'ukuntu Imana ngo yababwiye ngo bajye bambara gutya na gutya, ubu barabijugunye barabita. Imana yarambwiraga ngo ngiye ngo ngomba kujya senga saa 9, muzi kwikururira. Hari umuntu wambwiye ngo byuka tusenge, ndashaka kujya nkubyutsa saa 9, ndarengana singiye kwimenyereza ibyo ntazashobora. Indarengana ngiye kwishyiraho imizigo ntazabasha. Hari undi wambwira ati niba ture n'inziza ujye ugikora, ndarengana nzajya nkora ibyo mbashije zanagumamo. Imana ahantu yaguhamagariye, uburyo yakubwiye ugomba kubamo. Imana nitugirire neza. Ndashaka nkubaze ngo mbese ibyigisho by'Imana yaguhaye inyuze mu bakozi batandukanye, abakera n'abavuba, mbese byanyuze muri uko gutwe bihingukiraha cyangwa byabitswe mu mutima nka Dawidi? Warabibitse? Ni ibicyo ubitse? Ubitse amagambo y'Imana cyangwa ni amagambo y'abantu? Ubitse amagambo y'Imana cyangwa ubitse ay'iminsi? Ubitse amagambo y'Imana cyangwa ubitse ay'ibihe? Ubitse amasezerano Imana yaguhaye cyangwa ubitse iterabwoba? Reba ibintu ubitse mu mutima, reba ibintu wegamiye, reba ibintu wibuka, ureba ibyo wagumyemo. Kandi biri mu muntu nibyo bizamukiza nimba ari byiza, kandi biri mu muntu nibyo bizamwica nimba ari bibi. Narinje kukwibutsa, narinje kukubwira ngo ibyigisho by'Imana nibyo bizatuma imyaka yawe irama. Reka nkubwire, nimutumvira Imana mbwiye abakijijwe n'abadakijijwe, wenda uzakore siporo, winanure, winaganike, uzasiporo, ari abantu bazi kuzikora, byose ni hahandi imyaka yawe ntiziyongera. Ikintu gishobora gutuma imyaka yawe yiyongera ni ukubika iby'Imana ikwigisha. Turabikora. Iyo ugiye kuri amacana atandukanye hariho ibintu byinshi. Yego mujye mukora gutya, mukore gutya. Nanjye ari byo nigeze nkora. Tuzabikora, tubikore, twongere tubikore, tubinywe ibirura ibyo udashaka. Abashege we ngo bigabanye inda ngaho da, ngo bivanaho ibinyenyanza komera cyane, ngo bikuraho impfundiko ngaho da, ngo bituma udasaza komera. Uzasaza unatwara akabando. Iki reka nkubwire, ibintu bizatuma turama ni ukwibuka
amategeko n'amateka by'Imana yacu byonyine. Amazi menshi ya mu gitondo wakubwira yo ngo kurya imbuto nyinshi nanjye nzirya kubi. Ikintu kizadutera kurama ni ukubika amategeko Imana yaduhaye. Kugira umuganga ugukurikirana wenda bazabe 5, nutabika amategeko Imana yaguhaye ngo mukomeze mwumve ibi byigisha Imana ibahinyuze mu bakozi bayo, kurama byo ntago uzarama. Ngo uzareka amavuta wenda n'ibiryo uzabyi byose ni hahandi, ngo uragabanya amavuta, ngo uragabanya isukari. Ntago ibyo ari byo bizatuma imyaka yawe yiyongera. Kubika ibyigisho ukagendera mu murongo Imana igushakamo, ibyo nibyo bizatuma imyaka yawe yiyongera. Yego, ndumva ashaka ko dusenga. Mureke dusenge. Wabijugunye he mukozi w'Imana? Aho Imana yaguhamagariye niho ukiri, niko nyiramwi. Umurongo Imana yagushyizeho uracyawurimo. Mama, bakozi b'Imana batandukanye, abagore, abagabo, abakuru n'abato, abari mu Rwanda no mu mahanga. Imana wavanye muri Afurika niyo wajyanye i Burayi. Imana wavanye Kigali, muri Canada niyo gifite. Imana wavanye mu Nyakabanda niyo gifite muri Amerika. Imana wavanye mu gihugu cy'u Rwanda, Imana wavanye muri Afurika, aho uri warayijyanye. Amategeko warayagumanye, amabwiriza urayafite. Umurongo wahawe uracyawugenderamo. Ibyo wabwirwa gukira umunyenzara ikubwira ngo uzitware gutyo haze, niko bikimeze. Dusenga Imana. Ganiriza umutima wawe ubaze nimba ugihari. Ganiriza, ibaze kandi wisubize. Aho Imana yaguteretse sinahamenye, ijya guhamagara sinari impari. Ngenza aho yanshyize nawe ugomba kumenya hawe. Aka kanya tugiye gusenga ubwira Imana ngo aho navuye usubizeyo. Kuko burya aho wavuye niho iri. Aho wavuye niho hari uburinzi bwawe. Aho wavuye niho hari imbaraga zikurinda. Aho wavuye niho hari ubutabazi. Aho wavuye niho hakomeye. Mana nziza kandi nzima, ijambo ryawe rirabohora, ijambo ryawe ni rizima, rirakiza rigakiranuka, ijambo ryawe ni ukuri. Mu izina rya Yesu turasenze. Reka ritugirire umumaro, reka rimanukane ububasha, reka rimanukane ubushobozi, reka rimanukane gukiza, reka rimanukane gukiranuka, reka rihindure ribohore, reka ritwike rikongore mu izina rya Yesu. Reka Mwami ijambo ryawe ribe inkota ibaga, reka ijambo ryawe ryomore, reka ijambo ryawe rihinduka amazi, reka ijambo ryawe rihinduka umutsima utera imbaraga, reka ijambo ryawe ribe umuriro utwika ibyaha, reka ijambo ryawe ribe umugingo, reka ijambo ryawe rifura imyambaro y'abagenzi, reka ijambo ryawe risiga abantu, kuko ijambo ryawe ni byose. Shyigikira abaryumvise, ribahindure ribakomeze, bavemo icyo wifuza, bagera aho ushaka Mana. Wadushyigikiye, wabanye natwe, ndagushimye. Komeza kurengera ubugingo n'ubuzima bw'abantu bawe, abatuye hafi na kure, abari mu Rwanda no mu mahanga, abazungu n'abirabura, bahezagirwe n'imbaraga zikomeye z'Imana, baramburirwe ikiganza n'Uwiteka. Ndagushimye kuko ubyumvise kandi ubikoze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mbifurije amahirwe masa rero kandi cyane yo kugira ngo mwiringire kandi mwizere, ndetse mufate mugundire, mukomeze ibyigisha Imana ibigisha, kuko ibyigisho mwigishwa n'Imana, kubibamo no kubigenderamo niryo terambere ndetse n'imbihe muriraho. Mukomeze rero gukora share, mukomeze mukore subscribe, musangize abantu barye ibi byo kurya by'umwuka, kandi Imana ibarengere mu mwuka no mu mubiri, ibiteho n'imiryango yanyu, ibarinde amarira ku maso, ibarinde ukuboko kubi kwa Satani. Imana ibahoze ku mutima kandi bagambireho ibyiza mu izina rya Yesu, amen.